Ya, tudatinze nanone twikomereza na filime yacu 20 dakika. Aracyari Savimbi nk'uko bisanzwe, iracyari Prime TV, televiziyo y'urubyiruko. Nanone nk'uko bisanzwe, aho twagarukiye murayibuka neza cyane. Ubu ngubu twagiye nta gutinda. Ya 20 dakika, cyangwa se narababwiye ni 20 minute, cyangwa se 20 minutes mu Cyongereza. Ya, twikomereza mu Giswahili. Ubwo ni ngahe? 20 ryo bayita ngo iki? Murakoze kuba mubizi. Shiri arabavuga ngo ni 20, ariko we aha. Hakuno abagabo baracyari hanze barategereje, kandi bababwiye meyandegera ngo bakavuze ngo murebe. Wapi wapi, nta kintu tubona, over, nta kintu tubona. Kuri nimero ya 4 ntacyo tubona, nimero ya 5 nta kintu tubona. Yumva yasohotse ahantu tubona arimo arerekeza hehe se, kandi arimo arerekeza yituraje. Ahantu yinjiye ajya kugura agasukari. Yego, turabumva. Kumbi dore umugabo. Biraz da karanfil. Şimdi dükkana dönüyor. Ocakta çay var. Kedi altı gerizekalı noktayı. Bir de albayı çay. Kumbe do yagiye kugura isukari. Usta geldi mi? Şöyle 7 kişilik güzel çay demle. Tamam. Ye. Kora agasukari k'abantu 7. Nako kora agacyayi, jamboye kugura isukari. Uciye ugarutse ute? Sadece burada oldular. Onlar gelince sen arka kapıdan çıkarsın. We ntugire ikibazo, bagiye kuza. Onlar 7 kişi, ben 9 canlıyım evlat. Baraba bagera muri 7 nyuma mu muryango w'inyuma wigendere. Wowe ntugire ikibazo. Gwese biragende gute bareke ni 7 kandi mfite ubuzima 9, nimba ari 8, nimba ari tegura icyayi. Baze mbakire. Umugabo ni wamenya wanyura inzu yarayizi kandi aba yarabyiteguriye. Dore n'umukobwa we hakuno. Abangabo bari mu kazi. Kubera iki? Mbere na mbere ikintu kibashyira mu kazi, umwe yakunze umugore w'abantu, undi akunda umugabo w'abandi, ngaho nawe undi barimo barakorana. Ngaho ngwino. Ne yapıyorsun ya? Kuzgun, yanlış düşünüyoruz. Twibeshye. Bu adamla garsoniyere, otele falan. Mereke ntabwo yajya muri hoteli n'umugabo. Senin küçük masum meleğin yapmaz öyle şeyler. None akamarayika kawe rero utangiye kubona ko katabikora. Ya bildi her şeyden uzaklaşmak istiyor ama Mereke yagira ngo ave muri ibi byose. Bilir ya. Ntabwo yari kugeza muranga muri hoteli, ubwo yagira ngo arebe ukuntu azivana kuri uriya mugabo. Mereke turamukekera ubusa. Ntabwo ashobora kuba yaraje muri hoteli. Ibyo turimo turakora turi kwibeshya. Mereke Sherlock? Kaza ngo abanza bitekereze bazaga gukora iki? Uwakangutse we twabonye abazasengura iyinde. Ntabwo umuntu aba agikanguka ako kanya avuye muri koma amaze amezi angana kuriya. Tangira kuyunguye kujya bitekereza, barazaga bakinjira bagaca hakurya. Ozan meraktan soruyorum, hafiften sıyırdın mı acaba? Ako se buretse gato mfite amatsiko, wasaze wabaye iki ngwino? Akagufuri k'abandi ingufuri igura ngahe? Nuko ngo ukumva ngo umuntu bamufunza bomora urugo rw'abandi. Ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Atlayacağım mı? Ne yapacağım? Ne bulacağım? Ako se kandi uri mu biki? Kugera hano kugera ngaha buretse gato duhari aho bageze. Hari akameza, ubuntu bw'ubutebe. Yarım saatlik kaçamak. Buraya geliyorlarmış. Kerim otoparkçıyla anlaşmış demek ki. Burayı ona tahsis etmiş. Buradaki son gün. Getirdiklerini yememişler. Ati biragaragara ko umunsi wa nyuma bahura ntibigeze barya ngo bananywe ibyabagenzaga, nta kintu bakoze. Kuzgun son gün bir şey olmuş. Ahubwo hari ikintu kibi cyabaye kuri uwo munsi, hari n'amasahani yamenetse. Umunsi wa nyuma, umunsi wa nyuma, dore ibyabaye n'indabyo zari zirari icyo gihe zarangiritse. Ati wenda uzaza, kumbe buretse uze urebe witonze. Umugabo yarazaga agategura. Wibuke uno mugabo baje gusanga ngo yari afite n'indwara ukuntu. Indwara yo kujya yimagine ibintu bya bintu nyine ugenda ukajya usanga nka Kadafi ari kuvuga ngo ushango ndabyibuka ngo rihana ngo bwa mbere ngo dutwika, kubera ibintu utekereza ukajya ugira ngo byanabaye. Iyo ndwara ibaho ukabitekereza gusa, ama her cuma burada buluşuyorlar. Ejo ukabivuga mu nkuru ngo ndabyibuka Beyonce duhura bwa mbere ryari iryo joro sha. Uyu mugabo nawe yajyaga azanga akagira ngo ari kumwe n'umugore w'abandi, akavuga ati hazashya. Bu bekleme değil bu. Aniden kızmış, burada bir şey olmuş. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu byapanzwe, hagomba kuba hari ikindi kintu kibyihishe inyuma. Leri salıncağa koyacak. Meleğini yer. O sırada bir şey görür. Ati dore yajyaga abikora nk'uko Amerika yabikundaga neza, ariko uyu munsi hari icyabaye. Dore neza ngo baragera ahantu ngo bajyaga bahurira, niko babikeka. Kerim, geçen gün kongrede söylediklerim için üzgünüm. Ama başlamaması gereken bir ilişki bitmemesi gerektiği gibi bitti. Oraya gelip beni beklediğini biliyorum. Artık bekleme. Atumva, umbabarire ibyo nabwiye kongresi. Ati nta nubwo umubano wacu wagombaga kuba utarabaye wahagaze. Umbabarire. Sasa ndagira ngo mva amagambo witonze. Mwandikiye ibaruwa. Ati ndabizi uraza kuba untegereje aho ngaho, ariko ntuntegereze. Bekleme. Yaşananları unutalım. Twibagirwe ibyabaye, twibagirane nge nawe. Verse de inan bana. Ndabizi rega kwibagirwa bizakugora. Canımı çok daha fazla yakacak. Njyewe no kukwibuka nanjye bizambangamira ni Meleki. Bivuze ariko ngo hari icyabaye. Nubwo ibi bintu yabyanditse avuga ngo babireke babihagarike, hari icyari cyarabaye. Bari bari kwibagirwa nyine banava mu byo bakoze. Urebye iriya baruwa nyine ubwo nicyo yabisobanuye. Ondan ayrılmış. Niye? Meleki yaramukatiye kubera ikirere. Vicdan azabı. Hindi ushobora kuba yarumvise umutima umucira urubanza cyangwa akagira ubwoba ko arazabibona. Karimu rero icyo gihe yararakaye. Öğrenmenin bir yolu var. Lütfen. Reka hari uburyo tugomba kubibonamo. Umva tubanze tubibwire ari hakiri kare. Lütfen ne olur. Nyamara tubimubwire. Durucuğum, her şey yolunda mı kızım? Dedemle yansıttılar. Parka gittiler de gündüz gündüz. Ati dore bimeze bite sogokuru na Yax basinziriye bagiye no gutembera muri parike dore imbunda. Aldı. Sen ödevlerini yaptın mı? Yax yafashe imiti, wakoze homework ye. Seni merak ediyorum ben nasıl. Yego tumeze neza ariko turaguhangayikiye. Ne yapayım kızım? Ba nanjye meze neza. Televizyonda ben. Ndi mu rugo meze neza niba ndirebera agateleviziyo hari akadocumentary nayo ndi kureba Savimba aba yasobanuye ibintu ni uburyohe. Kumva umugabo urimo arakwikira intwaro. Öyle. Nakoze n'agacyayi agakawa ndimo ndinywera. Kızmak yok. Yego kubwira ikintu ariko nturakare. Söyle kızım. Mbwira. Büyünce senin kadar iyi bir adamla evleneceğim. Urabizi ndabona ngiye nzarongorwa n'umugabo umeze nkawe ninkura. Kuba umugabo yirebye mu ndorerwamo uyu mugabo amaze kubibandi n'ikihebe. Ucunga umunwa wawe wa mukobwa ushaka. Ese ushaka kuzarongorwa n'umugabo nkanjye nzaba ngeze imyaka 70 igihe uzajya gushakira umukobwa we. Ushaka umugabo umeze nkanjye w'umusaza. Şu anda konuşamam, çok meşgulüm. Ali bir dur. Wihangane ubu ngubu ntabwo twavugana, ibi ngibi ni ingenzi. Ibyo ngiye kukubwira umva mfite akazi turavugana nyuma. Wanditse nkaguha amakuru y'ibyo umugore wawe akushara abantu b'abagome. Ne o Melek? Safi ngo dore akantu navumbuye. Uzi ko buryo umugore wawe ngiye nigeze nkubwira ngo ujye kuvumbura ibintu muri. Beni artık o koğuşta tutamazsınız. Aha. Söyledi. Evet. Patır patır anlat. Yumva yambwiye buri kimwe cyose. Seni öldüreceğim dedi öyle mi? Az önce. Yakubwiye ko azakwica cyane rwose ni amagambo yabimbwiye. Hey. Esma Bakır'a git Melek Halaskara seni öldüreceğim demiş. Duydun mu? Yavuze ko azakwica, sibyo urabyumvise? Aha. Sen neden bahsettiğinin farkında mısın? Ako ibyo uvuga ngaha wowe urabyumva? Delisi zorbadan. Uriya mugore w'umusazi urimo uravuga. Esma Bakıray boğazıma yapışıp seni öldüreceğim diye bağırdı. Hano muri raporo yagerageje kuniga. Esma Bakıray Esma Bakıray seni öldüreceğim diye yambwiye ko azanyica. Ubu bose ni abantu yagiye abibwira. bağırmasını istiyorum. Turebe hano indi raporo. Bana bu Yambwiye ko azantera icyuma. bağırdı. Abangaba bose ni abantu, uriya mugore ni umusazi rega, ni benshi bagiye bandika ngo azabica ngo azabanika. Ibyo rero ni ibintu bisanzwe, nta n'umwe arica. Aba bantu bose babyanditse ni bazima. Gezdireyim. Ushaka guhura nabo kugira ngo tubakwereke ni bazima, nawe ntacyo azagutwara. Kumva abangaba n'ubundi nibo bamutumye. Buranın kurallarını ben koydum Melek. Buranın kuralları... Hano ni njye wandika amabwiriza, igereza ni iyanjye kandi gereza igendera ku mabwiriza yanjye bwite. Ubundi gereza ntabwo aba ari akarima kaso. Kendi kurallarınızla ugomba kugendera ahubwo ku mabwiriza nyine itegeko aba ari amategeko rega agenga buri kintu cyose mu itegeko nshinga bakubiyemo. Mumusubize muri gereza. Osiri aravuze ati mfite impungenge uriya muntu azanyica. Uriya ahora avuga ngo azica abantu, ni umunwa, ururimi yaba rwica, ubwo muzi abantu mba nararangije. İşine geliyor değil mi? Temizleyecekler suç ortağını. Ba, ibitangiye kubikunda umuntu mwakoranye nyine kugira ngo mungambanire ugiye kumuvana mu nzira, sibyo? Vay. Erega ndabizi. Sessiz atın çiftesi ha? Guceceka no gutuza buriya nicyo kintu cya mbere. Göre. Waranyatatse witurije. Sana yakışacak bu koltuk. Dore niyo mpamvu iyi ntebe nicayemo igiye kuba iyawe. Wakoze akazi wangu, reka tujye twemera, iyo umuntu akoze akazi tujye twemera, uratwika. Ku rundi ruhande hakuno ni nijoro. Nijoro iri joro ndagira ngo bikene bwo n'umugabo agomba kujya kugurisha ya mari bibye, amara kuyigurisha bakabona udufaranga bagapanga uburyo azavana umugore we muri gereza nuko ibintu bigenda. Ya mipango nyine ngo ya Kadafi, ngo nzagenda ngo nje muri banke ngo nguze ngo nka miliyari nyinshi cyane, ngo za banke yafite yose nyaguze, ngo nindangiza ngo ngure banke, ngo banke n'ibiyanjye ngo sinishyure, ubwo amafaranga babaye ayanjye. Jya unyumvira nawe yenda nko muri banke ukaka nka miliyoni 100, oya miliyari nk'ijana, ugahita uvuga uti noneho iyi banke ngujijemo mpise nanayigura, ubwo banke n'amafaranga bikaba bibaye ibyawe, ukaba usezeye ku bukene. Ayiwe wapfuye yarihuse. Ni gute mudakira? Amafaranga tuba dufite mu mutwe ni menshi, nubwo tugera kuri tere bikanga sha. Hakuno dore ngo aravaje kugurisha imari n'umugabo bite sha. Uyibone ngo gukorana n'uyu mugabo business yazanye icyuma hano, ngo ubone ngo nukwiheba. Uyu mugabo ni ingegera, niba abantu uvuga uti Etler surda. Ntabwo uzi ko ibintu biri buze kugenda neza. İçeri sok. Umuzane hano sha. Umugabo niba ari umunyama hari uwo bazanye, umwe afasha undi afasha, amaguru adakora hasi. İğne vur. Mumutera igishinge, injection. Bamukubise igishinge umugabo aramanuka. Sancaz. Mumumanike. Mumumanike sha, dore icyuma. Hari umuntu mujya gukorera business kugira ngo banze kwereka ko yanariwe, urumva? Uramutse uzanye ibintu by'imikino. Bamunyegereze. Bugatsata ubundi baca umugani ngo mafi umurya utwe, ariko ntago waduheza. Kuturya kundya biroroshye, ariko kumeza yanjye biragoye. Nubwo wenda wayamarana iminsi ariko ubuzanyishyura ni hahandi. Yewe buya uri kuse kandi. Ndeba nkwereka hano uburyo barabaga. Twakunda ugenda ugasanga inyama ngizi inyama ko zirimo umunyu mwinshi. Hari igihe baba bagwaye inyama z'abantu. Kandi umuntu ameze nk'ingurube buriya ntago agira uruhu. Ingurube nta ruhu igira abashije. Banarya bimwe. Ingurube irya inyama, irya ibyatsi. Her şey gün gibi açılacak. Hatırlayacaksın. Ndakubwira uraza kwibuka buri kimwe cyose. Uyu nguyu arimo arirukana abaganga. Gel oğlum. Injira, injira. Bak sana kimi getirdim. Reba nk'ubu ngubu uwo nkuzaniye. Uyu nguyu nibwo akiva muri koma, ubwenge ntiburagaruka. Hatırladın değil mi? Wamumenye sibyo? Biliyordum. Nari mbizi kuri bumumenyesha. Umuhungu wawe Hatırlamayacaksın. cyane rwose arakwibuka. Tayifuru uramwibuka sibyo? Tayifuru. Şampiyonuz baba. Bu sene de şampiyonuz. Ikipe yacu yaratsinze rwose. Tangira kumubwira ku ishuri. Baba. Papa. Sizi tanımadı oğlum. Ntabwo yakumenye. Demiştim size Necmettin'e. Ama bu da bir gelişme. Nakubwiye ari kumenya amabara gusa, ubu ngubu ntabwo aratangira kureba neza. Urumva? Hasa muganga bari kuba bagerageje kubabwira abantu bagapinga. Hatırlayacak. Azakwibuka buretse sha. Hiç hatırlamama ihtimali var mı doktor? Hari amahirwe ko ashobora no kutazigera yibuka. Mwitegure rega ibibazo ni byinshi. Muganga hano banamusohora bakamukoresha ibyo bashaka, ariko niwe uzi ibyo agomba gukora. Mwitegure ashobora no kugira gutyo ugasanga ahubwo noneho habaye na pararize burundu. Buriya ushobora kujya muri koma ubwonko bugapfa. Rero ubwonko bushobora gupfa, ntago buba bupfuye totali, ariko umutima ugitera n'amaraso agitembera, ariko ubwonko ntiburisipondinge. Bose murakoze kubyumva, Imana ibamera umugisha. Rukara ukuntu ajya asobanura abantu bakananirwa kubyumva. Njyewe abantu banjye sinzi ukuntu bateye, babyumva vuba. Bitireyim. Yarım saat daha kal bitir işi. Murakoze. Yeni icat çıkarma. Nicyo mbakundira, ukuntu ibintu mba naranabivuga mukabyumva, sibyo? Abantu nkamwe si umuntu yabakure. Hakuno barakwerekana mu gikoni. Yakoze iki? Duydun mu teklifimi? Ibyo nagusabye wabyemeye? Mwereke. Zorbaya dokunmayacağım, anladın mı? Ba, ntabwo ibyo bintu ushobora kubyemera. Buri nta kintu namutwara, ni inshuti yanjye. Peki? Ha? None se uraza kubigenza ute? Nimba uzatabara agatafari kawe ute? Deşecek kadın kızım, deşecek. Azagusogota cyangwa kubage. Bekleyeceksin. Ha? Ese ubwo uzategereza nze nkwice? Bekle o zaman. Okay, sawa none utegereza. Bwati ngiye buri mumvanire mu nzira tumurangize ubundi nze gufasha buri nawe ni bandi. Hano muri gereza barimo abantu b'amabandi koko b'abanyabyaha pe. Ariko rero niba bano basanga nyine bakoze ibyaha bibagwiririye, ntatari abanyarugomo cyangwa banarenganye. Kandi rega buriya nta muntu ukwiye kubaho nabi. Ntisi ibyaha dukora murabiyobewe ko ari uko bataradufata. Ubu ngubu wakwicara aho ngaho ukavuga ngo uri intungane, murabizi ibintu dukora, turabizi duhuriyeho. Nuko tuzi nyine kubihisha. Umuntu w'inyangamugayo ninde? Abaranyuze abona umugenzi we bamufashe ngo ngo nkabibona ningegera. Ariko kızım bu akşamlık tamamdır. Babana selam söyle. Baho bugiye rero, bugiye unsuhurize so aba bavayo. Ibyayi yanabiteguye n'umubare wagira ngo yari yababaza. Ibyayi dore ibyanyu nimuze mubinywe. Minyatür nerede? Ya bir merhaba. Imari mwatwibye akose nta no gusuhuza umuntu. Karşılaşmadık sizinle ama kendimi hep yakın hissettim. Ntabwo twigeze duhura ariko najyaga numva wagira ngo uri inshuti yanjye magara. Minyatür. Be tubwire igishushanyo mwibye iwacu kiri he? Burada. Mo hano. Imari ra. Imari ni gute yayitanga gutyo? Negera hino sha. Götürün. Hakuno bakimara kubaga inyama ni muzijyane. Evet. Resim nerede? Ba tubwire rero ngaho tujye kuri business. Iyo foto iri. Iyo mari watubwiye iri. Gira vuba, gira vuba. Geri biz. Ba musubire inyuma ibyo byuma byanyu ntabwo byango ndabarasa. Parayı verin hemen. Para yok. Nazanye igishushanyo nimumereze amafaranga. Sen yaşar. Bo igishushanyo ndagitwara nkure kuri muzima. Gider. Eğer bana bir şey yapmaya kalkar... Sindi buzakuvanga nta mafaranga haragira unyataka ndakurasa. Adamlar tabii lan. Boş geleceğimi mi zannettiniz? Yesu uragira ngo njye naje ahangaha njyenyine? Sen beni daha önce hiç duymadın galiba. Ese ubundi wari wanyumvaho uranzi? Kara baranzi no mu Bubiligi ngenda twiga. Bana bak lafımı dinlemezseniz hep... Hano muri iki gihugu nta muntu wangambanira nta muntu. Ariko narumeka iryo zina ni ubwa mbere ryumvise ku mihanda ya Gatsata icyo kizina murakiye. Miro ndakura. Ne yapıyorsun lan? Bekle. Ubundi uri mu biki? Uretse 2012 2012 Taranlı Lisesi 50. Ku ishuri amafoto barayafite. Öğrenciler çok sevgili öğretmen. Hani ifoto yo muri 2012 ndabona abanyeshuri bari kumwe n'umwarimu wabo ari Alaska. Si wowe? Sen kara ölüm değil. Sen ntabwo ari we Black Death nkuko urimo urabivuga turakuzi uri umwarimu. Uzafata muginga se turebe iyo mbunda. Getir. Aç. Ngaho mugire bamuzana ngaho mufungure. Bu ne? Ibi ni iki? Imari nta iri mu gikapu. Ariya bari abagabo barakubaga hano barapima rwose ni original. Okay. Aferin kedi. Byiza cyane. Şimdi benden ne istiyorsun? Seni affetmem mi? Ese ubu uragira ngo nkore iki nkubabarire? Kutuyu kutuya geri koymanı. Siz de işim bitince alır çıkarım. Ba ndagira ngo mbere na mbere mu gisubize amahanga mu gikapu niturangizanya mumufate. Umukanyagesha. Bağlayın. Umuhambire. Çok sıkma tamam mı? Bu işte senden başkası var. Hari undi muntu mwakoranye? Olmaz olur mu? Cyane nyine nta wese urumva yabura riga ni ikipe nini. Ese urumva wajya gukora wenyine? Anlaşalım. Söyleyeyim isimleri ha. Aslında twemeranye igiciro ndakubwira amazina yabo. Oya iby'amazina rega ntabwo mbishaka. Wambwiza ukuri utambwiza ukuri ko n'ubundi ngomba kubamenya. Si ngombwa rero ko mbikubaza neza. Seninle baş başa. Hano amasaha tugiye kumarana njye nawe uri bumbwire buri kimwe cyose. İşkence edeceksin öyle mi? Elbet. Bivuze ngo n'ubundi niyo nabikubwira uri bumbabaze yego. Arkadaşın mesela adı Muzaffer. Inshuti yawe Muzaffer rega nayo. Çarpık olan. Tubaze kumukuramo amenyo agera muri angaya yaratangiye kuvuga. Nawe uravuga. Benim içindi. Urumva? Ntabwo ushobora hano kudukanga ngo warariwe. Daha çabuk konuştu. Kuvuga byo ugomba kuvuga. Onun adı ha wa mu hari n'undi mugenzi we Erdem. Hey. Oğlum. Uwo ni umwana wanjye, sibyo? Daha çabuk konuştu. Yok. O kaçarken vuruldu. Nawe burya twaramutoteje aravuga umwana wanjye yatorotse imbere mwamurashe agitoroka ntago yavuze. Ntago yapfuye ababaye. Adli tabibe göre öyle. Bawe ibyo nyine nibyo ubushakashatsi bwaga nako iperereza ryavuze. Ariko kuri njyewe ntago bamurashe ngo ahite apfa. Twabanje kumukorera urubozo turamwica pe. Gittim. Oturdum. Senden başka kimler vardı? Naragiye mwicara iruhande mubaza umuntu bakoranye ninde? Dedi. Umwe mu bagabo banjye yashatse guhamagara ambulance ndamubwira ngo nabaretse. Ölecek. Arambwira ngo nidutegereza ngo ashobora gupfa. Zaten istediğim bu. Konuşmazsa ölecek dedim. Tababwira ati n'ubundi ntago yavuga aramutse apfuye. Kumbe yuko yarazi ko umwana bamurashe gutyo gusa babanje no kumuhemukira. Konuştu. Hiç de susmadı. Yahise avuga cyakora ntago yacecetse. Yarım saat. Belki 45 dakika. Wenda nk'iminota 45 gutyo. Yakomezaga avuga ngo papa, Papa. Dedi durdu. Oğlum. Uyu nguyu ibyo ngibyo ntabyo yari azi. Hiç baba oğul Kuva rero navuka nakoze ubugome bwinshi, ariko ntabwo nari nagahemukira umwana na se. Ubura twese. Ubu umwana wawe naramuraburije, nawe nkugezeho, urumva? Teşekkür ederim. Cyakora urakoze. Çok teşekkür ederim. Urakoze cyane. Suç ortaklarımı istiyordun değil mi? Bo ushaka kumenya uwo dukorana? İkincisi umwe muri bo. Kısa boylu çirkin bir adam. Adı Koran. Ni umugabo mugufi ufite urusura rubi. Tamam. Tamam konuşacağım. Yewe ndavuga munyemerere ndavuga. Bir arkadaşımın dükkanında. Yewe hari inshuti yanjye bamwita Mesuti, rwose ni Masudi. Masudi niwe uyifite, ahantu akorera imari irahari. Orada. Imari iriyo. Eğer beni bırakırsanız götürürüm. Rwose muramutse munamanuye nabajyana nkajya kubereka ahantu imari iri. Hariyo abantu bangaye barindwi. Kel. Takım elbise. Masuti afite uruhara. Evet. Barindwi yego. Ben gizli giriş biliyorum. Ariko nzi ahandi hantu umuntu ashobora kwinjirira nahabageza. Rwose uwo mugabo w'uruhara kumbe na Masudi ubundi ni urugabo rwa katuye w'uruhara barimo baramubeshyera. Ama bilgisayardan iyi anlar. Ta uwo mugabo ariko azi gukoresha computer cyane. Son olarak bir daha var albay. Kandi hari n'undi muntu. İşteki en iyi suç ortağı. We niwe noneho umuntu wanjye wa mbere. Fehmi Batumlu. Bamwita Femi. Hala komiklik mi yapıyorsun? Urimo aragira ngo nshimishe hano. Oya. 10 yıldır hiç bu kadar ciddi olmamıştım. Kuva nabona ubwa mbere mbaye serious naganga ndi kugusetsa. Mu myaka 10 itambutse n'ubwa mbere ndi seriye. Oğlumun katilini aradım. Nahoze nshaka umuntu wanyiciye umwana, none murambwira ngo ndi kugusetsa aha ngaha, kumba abandi baje. Jya kutwereka aho imari iri n'uwo mugabo w'uruhara sha. 10 yıl sadece onun katilini bulmak için yaşadım. Imyaka 10 itambutse ubundi namaze ubuzima bwanjye bwose nshaka kureba umuntu wanyiciye umwana, none koroneri rero. 10 dakikada her şey. Uje iwanjye kwenyemerera yuko wanyiciye umwana, sibyo? Kanamwica nabi. Ese uranyigemuriye, urakoze cyane kuba umpaye amakuru koroneri. Urakoze. Imyotsi. Ibintu biki bijya mberera, urangije amuginga ukanyicira umwana aha ukaza umbwira ubusa. Umugoza mutaku w'akajwiga. Imari kayi nayo bagomba guhita yitsindira, ntago byarangirira aho ngaho. Abandi kwinjira dore ngo baracakirana n'amabandi. Bivuze ngo n'ubundi katuye ngo wari umupangu bari bapanze kuva kare. Munigo kuri koroneri. Kuri koroneri. Sonunda baş başa. Koroneri ubona inge nawe twembi wa babiri gusa. Sana çok şık. Nari narapanze iherezo rya wa muginga we. Yok. Ubu nta gihe. Nta gihe. Hura n'urupfu rwawe. Dore amasasu. Dore amasasu. Ariko buretse tuvuganeho akanya gato, sibyo? Akanya gato. Evet. Aka gakoresho urakazi? Almak bana yakışmaz albay. Ntago nakureka ngo ugende gutyo gusa, urumva? Kanze nkwereke. Harya ngo ntukora abantu amenyo ngo usigire urwibutso. Ikilere pek benzemiyor. Bu sana yapacaklarımın teminatı olacak. Da iri ngiri ni ikikwereka ibyo ngiye kugukorera. Yarasogoze nimba yarasujombye sinzi. Igeze gutya Tayifura arahamagara, aherutse kumurya sina aramwirengagiza mva mu maso se. Çok beklersin. Amwoherereza agafoto arongera arahamagara, ariko surambaza iki? Dur. Uyandı. Papa yakangutse. Sen geldin aklıma. Nahise ngutekereza numva nabikubwira yakangutse. Her korkunç şeyde geldiği gibi. Hep işte. Belki artık. Yani babam söyler ha annenin yapmadığını. Ati wenda rye papa akangutse yazavuga ko mama wawe ntacyo yakoze. Nasıl? Niyibuka gute se kandi kuvuga ngo niyibuka, ibaze ko nanjye atamenye nta kintu yibuka. Gelişme var dedi doktor. Aracyarwaye ariko muganga yavuze ko ari buze koroherwa, ntabwo ibintu biri buze gukomeza kuriya. Nyine ni iby'akanya gatoya, nta kintu yibuka, nta kintu azi. Kimse bilmiyor. Indi ubizi, nta muntu n'umwe ubizi. Sen de kimseye söyleme Duru. Mama ahubwo ntuze kugira umuntu n'umwe ubibwira, nta muntu n'umwe ubizi. Duru. Ya tamam. Sawa. Dedem tembih etti. Aile sırrı filan. Sogokuru yamaye gasopo arambwira ngo ibi bintu bigomba gukomeza ari ibanga. Rero nanjye ndabikubwiye. Tamam buradayım. Ndagusezeranye nta muntu buze kubibwira. Yalnız kapamam lazım. Kandi ubwo mbaye ngukubye urabeho. Babaannem çağırıyor da görüşürüz. Nyogokuru arimo arampamagara tuze kuvugana nyuma yitacaho. Umugabo yakangutse. Umwana. Baba niye kapadın telefonu? Hakuno yahise ahamagara se. Uwo muntu muhamagaye abariye sini yaracyara. Çok değil. Daha birkaç ay önce Amezi atatu atambutse reka ntabwo ari igihe kirekire wanga. gördüm mü kaçacak delik arardım. Najyaga mpongana ba bantu bishyuza imisoro ku mihanda inkeragutabara. None ubu ngubu ndi mu maboko y'ibyihebe byo muri Serbia. Serbia baba mafia badanye cyangwa mu Butaliyani. Orada benim lakabım Kerpeten Ali'dir. Başlama yine. Funga umunwa ariko ubwo bugambo bwose ni ubw'iki? En yüksek puanlara bak. Bak gel. Göreceksin. Kerpeten Ali. Bir numara lan. Tabii bir numara. Çocuklar yatınca biraz oyuna takılırdım öyle geceleri. Ako uwo mukino uri gukina ndawuzi, abana rege bajyaga kuryama nasigaraga nkukina, reba umuntu ufite amanota ya mbere muri uwo mukino kuri internet. Moli be oğlum. Baranzi. Ne korkuyorsun oğlum, ben öğretmenim. Yega nyine ndabyemera ndi umwarimu. Gel. Wenda murumva kumpagarika ari ibintu byoroshye ngo ndi umwarimu usanzwe, ariko ubundi wowe ko twumva ufite ikiburisha vana y'imbunda umugabo, bino bigamo ni ibyihebe, we nta mari uzanye ufite n'umunwa. Numara yapmak yok. Ntuzane imikino cyane ite nkurangiza. Milletini sağlıyorum sana. Bak konze nkwereke strateji ya mbere rero kugira ngo uriya mukino uwutsinde ngwino. Önce en iyi silah seçeceksin. Cya mbere ubundi uba ugomba guhitamo intwaro ya nziza ya nyayo. Intwaro ya nyayo itamurangiza, ubundi uba ugomba guturanya intwaro. Hano uranza naho yinga gusa. Yine kazandı. Ndongeye ndatsinze wanga. Üçe, ışıkları kapat. İkice, ışıklar. Muri tusi muzimye amatara. Gardiyan. Murinzi. Gardiyan. Yewe uvuga gahoro urimo urakangura umwana, urabona ari businzi. Gardiyan. Barenzi yemwe. Aksi yoksa sabaha kadar bağırırım. Ndasakuza mpaka kugeza mu gitondo. Warden. Telefon hakkımı istiyorum. Ndashaka guhamagara. Bunu açma. Numbwira ubusa. Ne? Melek geçen gün dediklerini hatırlatıyor de. Yine gözü dönmüş de. Genda ubwire Roslim yuko. Nibutse ibyo yambwiye arahita abyumva ye. Sen bir söyle bakalım. Oya genda ubinkorere gusa arahita abyumva. Usta. Sen burada bekle, alışverişi ben... Uretse gato ngiye guhaha, umukino turawurangije. Artık kamikaze olmadığına göre yerini bunlar alacak. Sen bu oyunu daha ilk dakikadan beri kurmuştun değil mi? Ibi gwagomba kubona sasa aravuga ati wavuze ko nta mukiriya. Dore akari agakino. Ndetse nze ngiye kujya gushaka umukiriya wa nyawe. Bya bibandi bya mbere wibuke byagenze nabi. Kanze. Duherukana koroneli niba toronovisi bayiteye sinzi. Uri hehe dukeneye kuvugana. Benden öğrenmen gereken bir şey var. Hari ikintu rega ngomba kukubwira. Bir yere gelmen gerek. Adresi yolluyorum. Ahantu ndagira ngo tuhahurire vuba byihuse kandi ndagutegereje banguka hari ikintu ngomba kukubwira. Mwandikira. Usta. Byarangiye. Bak bu sefer oldu dersen her şey tamamdır usta. Ibintu byose birangira ari ukuvuze ko birangiye. Yapılacak. Bak tamam diyorsan. Umugore wanjye mu minsi 10 rero bamwimuye. Ibibazo by'amafaranga ubwabyo ntibirakemuka. Usta. Kandi ngomba kumuvana hariya uko byamera kose nicyo gihe nsigara nyakira. Igikapu winjira nyiritura amafaranga. Dore amafaranga. Abi. Artık zenginsin öğretmen. Ah, ngaho none ubu ngubu uri umukire. Birarangiye birabaye. Rega ngiye buramba mfite uburyo napanzemo. Hari abantu baba barenze ku buryo atabura umukiriya, ibintu bya fraud, ibintu nk'ibi ngibi babimenyera no mugabo ni ibandi kuva kera, kuva mu bwana bwe. Turamuvana none aya mafaranga. Kubera ko mu bantu twakoranye niwe muntu wa mbere udasanzwe. Ndarahira niwe muntu wa mbere udasanzwe. Tugiye kugenda tumuvane muri gereza nitumara kuhamuvana n'amafaranga arahari yabavana no mu gihugu. Meleğin gerçekleştirecek jandarma komutanının yaveri. Uyu nguyu niwe muntu wa mbere uzinjiza mu ba gendarmerie cyangwa se uwungirije mu bantu bazimura nde umugore we. İhtiyacı var. Kaç paraya satın Ibyo umuryango we ukeneye tugomba kubimugurira n'ibiki byose. Kandi tugomba kuba twamaze kubimenya ejo. Ntugire ikibazo hari. Biz yok. Biz yok kedi. Tuza ntabyo kuvuga ngo twe. Ama yarın da güzel bir iş yapacaksın. Uyu munsi ukoze akazi. Ariko ushobora kwisanga muri gereza vuba bidatinze. Bu adam değilsin sen. Belki de böyle birisiyim ama bilmiyordum. Belki de gerçek yüzüm budur. Ati ntabwo uyu nguyu ari wowe usigaye warahindutse, ntabwo uyu nguyu ari wowe nzi. Ahubwo ntabwo nigeze mpinduka. Kera buri gihe narifataga uyu nguyu ubundi ni we wanyiringe wa nyawo, umugabo amaze guhinduka. Hakuno uyu araza akirwa abwira umwana w'udukuru, kera shaho urabyibuka ugikura, barebe ko yazibuka. Gusa uno mugabo nubwo ari gukora uko ashoboye kose twabibonye, koroneri niyo yavuze ati uriya musore byaba byiza adakangutse, igihe yari ari muri koma nibwo nigeze nishima. Ese ahisha iki? Ni ikihe kibazo? Hakuno uyu nguyu nawe arimo arahamagara se ngo arebe ko yakwitaba, mubwire ko umugabo yakangutse wapi. Hakuno muri gereza uyu nguyu ntabwo ashobora kuryama, arabizi bashobora kumwica. Ntabwo yaryama, ntabwo yasinzira. Ama izin verdi Özlem. Geç. Bawe ibyo muri gupanga simbizi, ariko zirimo aravuze ngo tukureke. Sinzi murimo murapanga ibiki? Acaho. Hakuno umuntu mugerageje guhamagara nimero ntayiriho aronye. Guhamagara na nimero ntiriho. Alo. Demirbahçe'den telefon bağlıyorum. Wa ugiye kwakira telefone ivuye muri gereza. Ozan. Buradayım. Yego ndakumva. Biliyorum. Sana bir daha buraya... Ndabizi naragusabye ntuzongere kugaruka aha ngaha. Ama çok zor durumdayım. Ariko ndi mu bibazo. Burada işler iyice karıştı. Ibintu byancanze, ibintu bimeze nabi. Koğuş arkadaş Buri umwe mu bantu dufunganye arashaka kunyica. idare biliyor ama hiçbir şey yapmıyor. Urabizi yenda ushobora kumva ntacyo birenze. Bir an arkamı dönsem ya da gözümü kapasam üstüme... Atanga andi ni ugutegereza n'ibiki nkahumbya cyangwa se ngasinzira gatoya bashobora guhita. Aro, uranyumva ariko? Ozan orada mısın? Ozan uracyanyumva cyangwa wagiye? Seni rüyamda gördüm Melek. Uzi ko hindi kukurota kandi se uravuga ibiki? Karşımda koltukta oturuyordun. Buradaydın. Hano wari uhari, uzi ko nabonaga wicaye hakurya iriya ku ntebe iri hakurya. Ama sonra gülüşün kayboldu. Ariko wasetse mbona agaseko kawe gahise kakuva ku maso. Altından başka bir yüz çıktı. Çok korkunçtu. Mbona ubaye nk'undi muntu, isura yawe ihindutse nk'iyo barakare. Dinlemedin galiba. Ese ibyo nakubwiye wabyumvise? Sizi buldum Kerim'le. Hari ahantu nabonye ibanga we na Karimu. Onu terk ettiğin mektubu. Yewe nasomye niba ari wowe wamwoherereje. Masken düştü Melek. Umva rekera kwiyoberanya. Artık rüyalarımda görürüm. Jye narota Meleki wenyine nifuje kubana nawe unyumva. Wowe uriho urabeshya, wowe nabonye ahantu we na Karimu mwajyaga muhuriraho ibanga, niba ari wowe wamwandikiye narayibonye. Ntabwo uri umuntu wo kwizerwa. Waratubeshye twese, yarabibonye niba babona ko Karimu nyine yagize akamukatira ariko bajyaga bahura. Hakuno ku rundi ruhande uyu nawe yamubwiye ngo amufitiye amakuru, amubwira adresse barahahurira. Yambaye agakanzu wino. Anlamadım deme Ali. Neyi? Wimbwira kutabyumva, ntabwo mbyumva nyine. Kazık kalmamış genç bir kadın. Tubona umugore agambanira se igihe kirekire. Sonra bir gün seni tanıyor. Ve ilk kez bir adama güveniyor. Atari ku umugore akimara kukubona wowe yatangiye noneho kwizera abagabo kubera ko yajyaga abona ari umuntu wa fake. Sana başka bir gözle bakmaya başlıyor. Mbere yuko rwose agira n'icyo amenya yatangiwe kukwizera. Ni nko kuvuga ati ngiye data nagiye mwanga ariko nari nzi ko abagabo bose ari kimwe ariko naje kubona udasanzwe. Okay. Bu kız dedin. Bana başka. Wavuze ngo uyu mukobwa umva mbabarira ibyo bintu sinshaka kubyumva wamaye amahoro. Niye olmasın? Ese kubera icyo udashaka kubyumva? Bak ne kadar romantik. Do, urabona ibi ngibi atari ibintu by'urukundo? Hano hantu atari ahantu h'ibanga ariko usura uvuga ibiki? Nibereye mu bibazo ndashaka kuvana umugore wanjye muri gereza nawe ururirwa umbwira utugambo ngo umugore wawe yagize atya yagize atya. Olmaz. Niye? Ntabwo biri buze guca mu kubera iki? Kubera icyo udashaka kunyumva. Kubera ko nkunda umugore wanjye nta kindi kintu nshaka nta n'undi muntu nshaka, icyo nshaka ni Meleki. Umuntu nk'uyu. Kandi urimo urarengera umurongo, ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bikureba. Çocukta burada neler oluyordu onu anlatayım sana. Buri wa gatanu saa 11:30. Piknik yapıyorlardı. Wabonye ahantu bazaga gusohokera? Urabona ibyo baryaga, urabona ibintu byose do. Ve Meleğin muffinleri. Ibi ngibi byose nibyo bapangaga, ibyo yaryaga, amacupa ya wayini, ibi ngibi byose. Ahantu so bahuriraga. Uyu nawe buri kantu kose abonye abagomba kukabwira umugore, uriya mugore wawe wamuvuye, uriga rubona yarakugambaniye. Kandi umugabo imipango ayigeze kure yo gushaka ukuntu yatorokesha umugore we. Meleki na Karimu ni abahuriraga. Gizli yerlerinde küçük pikniklerini bari bafite ahantu bajya guhurira bagaserebura uwa babiri. Ne diyorsun sen be? Senin Meleğin diyorum Ali. Umugore urashaka kuvuga iki? Umugore yahuraga na Karimu hano buri wa gatanu barahuraga. Meleğin burada her hafta kocasına. Buri wa gatanu umugore yagucaga inyuma. Rekeraho. Kerim'le Meleğin gizli yeriydi diyorum Ali. Hano niho bahuriraga mu ibanga. Karımın peşini bırak. We rekeraho kugenda ku mugore wanjye. Mvira ku mugore. Peşindeyim zaten. Mvira ku mugore. Karının adı bile başkaymış. Merve'ymiş Ali. Kwanza izina rye ni fake. Umugore wa wundi umuziho iki? Umugore ibintu byose yarakubeshye. İntihar etmiş. Yari afite murumuna we wiyahuye arapfa. Konuşmam git lan. Wigeze mubivuga nawe ya? Dediğini öğrenince ne yaptın Ali? Niye gittin? Twavumbuye ibinyoma byose. Peşine düşmüş. Kubera iki ubundi utagenda ngo ubimubaze? Korkuyorum çünkü. Kubera ko mfite ubwoba. Korkuyorum, rahatladın mı? Ese ubu ngubu urishimye noneho? Kumva gusenya urugo rw'abantu urumva wishimye. Anlattıklarına inanmazsam. Ese ubundi nintamwizera? Söylediğini anlarsam. Ese nimenya ko yambeshye nkongera nkabimenya, urumva biri butange iki? Ese ubundi umugore wanjye Gerçekten katilse. abaye ari umwicanyi bya nyabyo? Konuşmayacağım artık. Tamam, bunların hepsini unutacağım. Söyle. Ntabwo nshaka kubivugaho, tubyihorere. Ibyo uvuga byose simbyizeye. Okay, winyizeye. Tamam, bana inanma. Ndabyemera, ntunyizeye. Ama karına inan artık Ali. Melek. Bo urusa urupapuro yanditse. Yazı. Umukono wa Melek urawuzi, uyu si uwe. Umukono urawuzi ubwawe, ureba. Tuvuge ko utanyizeye, ibi ngibi ntabwo ari wowe wabyanditse. Buriya ntabwo yabisobanuye ngo nimba usenyeye umuntu ngo aho yari arugiye guhita uhicara, ntabwo bibaho. Ugusenya umuntu ntabwo uba ugiye kumusimbura, ibyo byo ni ibintu bigoye cyane. Hari n'igihe umugabo ahita avuga ati abagore bose muri kimwe, nawe mva mu maso. Ese umuntu wakunze bigeze aho nimba akugambaniye? Yarasomye urupapuro. Muri ruriya rupapuro n'ubundi umugore aba abyemera, ariko akabwira Karimu ngo tubireke, ibyabaye birahagije, turekera. Bivuze ngo ariko byari byarabaye, hari ibyabaye. Buriya rimwe na rimwe hari igihe guhisha amabanga bikugaruka, ugasanga hari utuntu twinshi wagiye uhisha. Umuntu yamenya akabanga kamwe agahita avuga ati n'ibindi byose buriya sinabyizera, kandi wenda ibindi byari ukuri. Ibanga rimwe rigahita rikurangiza burundu. Ndabakunda cyane, Imana ibamere umugisha. Ni Savimbi wanyu, ciao ciao. Iracyari Prime TV, ni televiziyo y'urubyiruko, nawe ubutaha.